Yesashimwe bavandimwe nejejwe no kubasuhuza mu izina rya Yesu kandi ndabifuriza kugira amahoro y'Imana. Amazina yanjye nitwa Nitegeka Paul. Tugiye kuganira amagambo meza atera ibyiringiro afite umutwe uvuga ngo ibanga ryo gutsinda mu rugamba rwa Gikristo. Reka tubaze dusenga Imana. Uwiteka data twese ukiranuka haba icyubahiro. Tugushimiye uyu mwanya uduhaye. Turakwinginze gukoresha umwuka wawe wera kandi uye kwigishwa nawe mu izina rya Yesu. Amen. Ibanga ryo gutsinda mu rugamba rwa Gikristo. Umugaragu w'Imana Yobu yaravuze muri Yobu igice cya 7:1. Ni ikibazo yabazaga ati mbese igihe umuntu akiri mu isi naba afashe igihe mu ntambara. Nibyo kuri koko igihe tuvukiye hano mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara. Ndetse umugaragu w'Imana Yohana mu byahishwe igice cya 12:7 gukomeza agaragaza neza ishusho y'intambara ikomeye yatangiriye mu ijuru ndetse ikaba yarakomeje ahangaha mu isi. Aho avuga ngo mu ijuru abo intambara ikomeye Mikayeli n'abamarayika batabira kurwanya cya cyoka kiracibwa. Aricyo azuka yakera yitwa umwanzi na Satani. Bisobanuye yuko umwanzi Satani wahoze ari Lusiferi, wahoze ari umumarika utwikira, ushinzwe kurinda amategeko y'Imana, yaje kwigomeka ku butware bw'Imana, kandi igihe yari amaze kwigomeka yashoje intambara mu ijuru, bituma ajugunywa hano mu isi. N'umusaruro w'icyo gikorwa birikomeza ivuga ngo, nuko rero wajuruwe, namwe barimo nimwishime, ariko wowe wase nawe wanyanjawe mugu. Ishyano. Ibyo bisobanuye yuko isi yacu imaze kurwirwamo na Satani yari ihindutse isi iteje inkeke, isi yuzuyemo akaga n'umubabaro kubera yuko twe tumurikiwe n'umwanzi kandi usobanukiwe yuko afite igihe gitoya. Bityo rero uyu mwanya tugiye kureba ngo mbese niba umwanzi Satani yaramanukiye iyi si yacu afite umujinya mwinshi, ni irihe banga, ni ibihe byiringiro tubasha kugira twebwe abizera Imana byo kuzabasha kugera ku ntsinzi, byo kuzabasha gutsinda imbaraga z'umwanzi muri urugamba rwa Gikristo? Iyo dusomye mu rwandiko Paul yandikiye Abefeso mu gice cya 6 guhera ku murongo wa 10 kugeza ku murongo wa 18 tubona uburyo umugaragu w'Imana Paul yagaragaje intambwe ku ntambwe umukristo wese yifuza kugera ku ntsinzi mu rugamba rwa Gikristo agomba gutera intambwe ku ntambwe kugira ngo azabashe kugera ku ntsinzi y'iteka ryose. Ndagira ngo dutangire ku murongo wa 10 w'igice cya 6 cy'Abefeso dusoma kumve ibanga ryo gutsinda muri uru rugamba. Kuko ikintu cya mbere tugomba kuzirikana ndetse gikomeye cyane nuko duhanganye n'umwanzi ukomeye. Umurongo wa 10 uravuga ngo ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Ngiyi ingingo ya mbere tugomba kuzirikana. Iki ibisigaye dukomba gukomerera mu mwami ndetse no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Bisobanuye yuko igihe turi mu rugamba rwa Gikristo, Kristo ni ugomba kutubera umugaba, ni ugomba kutubera umuyobozi muri rugamba akagimire tukamukurikira. Umurongo wa 11 ukomeza uvuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakina n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukina n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi mangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Aha ngaha turabona impamvu dukeneye gukomera mu mwami Yesu Kristo. Baratubwiye ngo tugomba kwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe kurokoka uburiganya bwa Satani. Mbese Satani uburiganya bwe bwaba buteye bute? Dukwiye kuzirikana yuko Satani afite inararibonye igihe kirekire amaze ku isi. Mu myaka hafi 600 amaze ari mu murimo wo gushukana, yagiye agira inararibonye binyuze mu kwiga imico y'abantu, binyuze mu kwiga ubumenyamuntu, yabashije kwitegereza aho umuntu ufite intege nke abasha gutsindwa, kandi binyuze mu iyo nararibonye bituma abasha gutegura imitego ye kugira ngo
abashe kugera ku nsinzi. Kubwiwe mpamvu rero dukeneye kurushaho kumenya ngo mbese niba duhanganye n'uburiganya bwa Satani, umwanzi umaze imyaka igihe kirekire cyane ndetse n'uburiganya bukomeye afite umugambi wo kurimbura inyoko muntu, batubwiye ngo mugomba kwambara intwaro zose z'Imana. Iyi ni ingingo ya mbere yo kuzirikana. Indi mpamvu batubwiye yuko nago duhanganye n'abafite amaraso n'umubiri, nagara abantu nkatwe duhanganye nabo, ahubwo ni imyuka y'ahantu ho mu ijuru. Nago Satani ari umuntu ufatika, na nubwo abadayimoni ari abantu bafatika, ahubwo ni imbaraga z'umwijima, ni imbaraga z'umwuka udasanzwe ufite imbaraga ziteye ubwoba. Kandi kubwiwe mpamvu ngo tubashe gutsinda, tugomba gutwara intwaro zose z'Imana. Ni ibintu bibiri bavuze, tugomba kwambara intwaro zose z'Imana kandi tugomba gutwara intwaro zose z'Imana. Kubera iyihe mpamvu? Umurongo wa 13 watanze igisubizo, ni ukugira ngo tubashe gukomera mu munsi mubi, no kandi ngo tubashe guhaga tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Niba tugomba kuzakomera ku munsi mubi, niba tugomba kuzagara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, tugomba kuba uyu mwanya twambaye intwaro zose z'Imana kandi tugatwara intwaro zose z'Imana. Kubera iki se aya magambo yakoreshejwe mu buryo bubiri butandukanye? Umusirikare usanzwe mu by'ubuzima agira imyenda yambara, impuzankano igomba kumugaragaza nk'umusirikare, ibyo ni ibyo yambara. Ariko kandi kuba umusirikare yambaye imyenda ya gisirikare gusa ibyo ntibihagije, akeneye no kuba afite intwaro zizamushoboza gutsinzura umwanzi maze akabasha kumukumira. Niyo mpamvu rero dukeneye kwambara intwaro zose z'Imana, kandi nanone dukeneye gutwara intwaro zose z'Imana. Ariko se izo ntwaro ni izihe? Ni gute tubasha kuzakira kugira ngo zibashe kuba intwaro zidushoboza gutsinda mu rugamba rwa Gikristo? Umurongo wa 14 ukomeza kuduha igisubizo cyiza, uravuga ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Aha hari ijambo ry'ingenzi dukwiye kuzirikana. Baratubwiye ngo muhagarare mushikamye, tugomba guhagarara mu birindiro. Umusirikare iyo ateye umugongo abanzi be, aba yishyize mu kaga ko kuba yajya yarimbuka agasiga ubuzima bwe. Bityo natwe mu rugamba rwa Gikristo, aho duhanganye n'imbaraga z'umwanzi, tugomba guhagarara dushikamye. Dukeneye gukomeza kujya mbere aho gusubira inyuma, tugahagarara mu birindiro dufite kwizera yuko Uwiteka azabana natwe kandi azadushoboza. Maze bahita bavuga intwaro ebyiri dukeneye kwambara. Bavuze ngo dukenyere ukuri twambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Kubera iki ibi bintu bibiri byafatanijwe? Nuko tubizi umusirikare akenyera umukandara, kandi uyu mukandara ufite agaciro gakomeye. Niwo ubasha gutuma umwenda wo hasi n'uwo hejuru bihurizwa hamwe, kandi akaba yizeye yuko imyenda ye ibimufashe rwose ku buryo abasha guhangana n'umwanzi adafite ingingimira cyangwa se umususu, kuko imyenda ye nyine imufashe. Ntabwo bishoboka yuko umusirikare uri kugenda amapantaro atakara abasha guhagarara ahanganye n'umwanzi we. Niyo mpamvu rero umukandara ari ikintu gikenewe, kandi twe batubwiye ngo tugomba gukenyera ukuri. Ukuri ni iki? Yohana 15:6 Yesu yaravuze ngo ni ingenzira ukuri n'ubugingo. Yesu Kristo ni ukuri kw'iteka ryose. Kandi Yohana 17:17 haravuga ngo Yesu yaravuze ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Bisobanuye ngo ijambo ry'Imana niko kuri kuzuye kubasha kubatura umutima w'umunyabyaha. Ni ukuri tubasha gukira tuma turushaho gukomeza kujya mbere. Kandi nanone za 14 umurongo w'14 haravuga ngo gukiranuka kwawe ni ukw'iteka ryose, amategeko yawe ni ukuri. Dukeneye kuba twumvira amategeko y'Imana kuko ari agaragaza gukiranuka kw'Imana. Kandi mugari ku rwambere rwa Yohana mu gice cya 5:7 baravuga ngo kandi Mwuka Wera ni we ubihamya, kuko Mwuka Wera ari ukuri. Bityo niba tugomba gukenyera ukuri rero, bisobanuye ngo tugomba kubaho ubuzima bwo kubeshwaho n'ijambo ry'Imana binyuze mu kuyoborwa na Mwuka Wera. Ariko kandi ngo twambaye gukiranuka n'icyuma gikingira igituza. Mu ngabo za kera z'Abaroma, abasirikare babaga bambaye imyenda y'icyuma, amakoti y'ibyuma yabashaga gukumira
imyambi yabashaga kubaraswaho mu gihe cyacu giteye imbere hari ibyo bita antibar zibasha kurinda umusirikare kuba yakibasirwa mu buryo bworoshye n'amasasu bityo rero natwe tugomba kwambara gukenuka kwa Kristo nk'icyuma gikingira igituza kuko gukenuka kwa Kristo ariko kubasha kuturinda ibitwaro bya kirimbuzi Satani atugabaho tukaba turinzwe ariko nk'uko wa mukandara ari utuma wa mwambaro ukomeza kuguma ku musirikare ni nako gukenuka kwa Kristo twakiriye kubwo kwizera no kwa ibyaha byacu kubasha gukomeza kuba kwacu gusa ahubwo tubashije kubeshwa n'ijambo ry'Imana kubera yuko imico y'Imana tuyakira binyuze mu gushyira kuri mu bikorwa buri munsi haba mu buryo bwo kubyiga ndetse no gushyira mu bikorwa ikijambo ridusaba bityo igihe ijambo ry'Imana zari tubereye umuyobozi tukabasha kuryiga dufite guca bugufi no kwishyira mu bikorwa ni nabyo bizatuma gukenuka kwa Kristo gukomeza gutwikira imibereho yacu tukakugumana reka mbahe urugero rumwe rw'umuntu wigeze kubura icyo bita umukandara maze akabasha kugwa ku rugamba mu gitabo cya mbere cy'abami mu gice cyawo cya 22 umurongo wa 34 gukomeza kwa 36 tuhabona amakuru y'umugabo witwa Ahabu. Uyu Ahabu yari umwami wa Isirayeli ariko aza kujya inama na Yoshafati umwami w'Abayuda bajya kugaba igitero i Ramote Galiyadi. Igihe bajyaga ku rwo rugamba ngo Ahabu yari yoberanije maze ajya ku rugamba ariko ngo igihe yari yoberanije ngo umusirikare wo mu Isiriya yapfuye kurasa gusa ntabwo yari azi mu by'ukuri ahateye hariho ntabwo yari azi n'uwarashe uwo ari we ariko ngo yapfuye kurasa gusa maze ngo umwambi uragenda ukubita Ahabu mu ruteranyirizo rw'imyenda ye aho imyenda yahuriraga hahandi umukandara wagombaga gufunga ya myenda ngo ihurirane yasanze hadafunze maze ngo uhita umuhinguranya maze uwo munsi Ahabu yaguye ku rugamba. Rero iki ni kimenyetso cy'uko gutakaza intwaro imwe gusa nubwo yaba igaragara nk'ikintu cyoroheje bitugeza ku gusiga ubuzima bwacu mu rugamba duhanganyemo n'umwanzi. Nago Paul yagira icyo ngaho gusa ahubwo yakomeje avuga izindi ntwaro aravuga ati mu kwese inkweto ari zo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Tugomba gukweta inkweto z'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bw'amahoro butwiteguza. Budomeza ko kuza k'umwami wacu kurushaho kutwegera. Ibirenge n'ubundi byerekeza ku ntekerezo zacu. Bisobanuye ngo kugira ngo tubashe kurindwa mu rugamba rwa Gikristo, tugomba gukora ikintu cyose tugomba gushyira ku handi ikintu cyose cyatuma intekerezo zacu arizo shushanywa n'ibirenge zangirizwa binyuze mu byumviro bitanu by'ubuzima yaba mu maso yacu haba ibyo twitegereza ibyo twumvisha amatwi yacu ibyo duhumurirwa ibyo turya ndetse n'ibidukoraho tugomba kwirinda cyane kugira ngo bitabasha kutuvana mu murongo wo kugendera mu bushake bw'Imana. Yarakomeje ku 16 avuga ngo kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo ariko muzashoboza kujimisha ya myambi ya wa mubi yaka umuriro. Dukeneye kwambara vuba dufite kwizera kuzima muri Kristo tukambara kwizera mu ijambo ry'Imana gutuma tubasha kuzimya imyambi y'umwijima kugira ngo Satani adushatirana ibishuko bye tube dufite kwizera mu Mana yuko ariyo ibasha kuturinda kandi ikadushoboza gutsinda ibitero by'umwanzi. Yarakomeje umwongo 17 avuga ngo mwakire agakiza k'ingofero mwakire inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Aka gakiza mu rwandiko rwa mbere puranike abatesalonike mu gice cyaho cya 5 ku murongo wa 7 aravuga ngo mufite ibyiringiro byo kuzabona agakiza nk'ingofero. Rero ibi byiringiro byo kuzabona agakiza bisobanuye iki? Muri Luka igice cya 2 ku murongo wa 77 haravuga ngo iby'agakiza ni ukwihana no kubabarirwa ibyaha. Bisobanuye ngo kugira ibyiringiro byo kuzabona agakiza ni uko dufite ibyiringiro by'uko twababariwe binyuze muri Kristo kuba twaratuye ibyaha byacu tukabibabarirwa kandi iyi ni intwaro ikomeye izarinda ubwoko bw'Imana mu gihe cy'umwami wa Yakobo igihe Satani azaba asatirana ibishuko bye bazavuga bati dufite ibyiringiro mu Mana y'uko yatubabariye dufite agakiza muri Kristo. Rero iyo ni intwaro umukristo wese akeneye kugira ngo atsinde urugamba rwa Gikristo kandi aravuga ngo
kandi mufite inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Ibyo twavugaga bya mbere byose byari iby'umusirikari yambara, ariko none tugeze no kunwa umusirikari agomba gutwara. Tugomba kuba dufite inkota y'umwuka. Ijambo ry'Imana ryo dutikura Satani maze tukamukumira. Hari amagambo nkunda cyane avuga ngo mwiyubakire ibihome mukoresheje ibyanditswe byera, mwameze muzabona yuko Satani atabasha kukiritura. Ngo mufate ibyanditswe byera mu mutwe, maze Satani n'abashatana ibishuko bye nabwe mu mwindo cyane muvuga ngo handitswe ngo. Nguko niko Kristo yabashije kumutsinda aramukumira. Rero ijambo ry'Imana riba igikuta kidukikije rikatubera umurinzi, nibwo tuzabasha gutsinda ibishuko by'umwanzi maze Satani tukamukumira. Kristo mu butayu bw'ibigeragezo niko yatsinze, kandi natwe tubasha gutsinda binyuze mw'iyo mibereho yo kubeshwaho n'ijambo ry'Imana. Hari ikindi nanone tugomba kuzirikana. Mbese mwaba muzi umugabo witwa Goliyati? Nimusoma mu gice cya 17 cy'igitabo cya mbere cya Samweli guhera ku murongo wa 4, batubwira uko Samweli yari yambaye. Ku mutwe yari yambaye ingofero y'icyuma, yari yambaye ikoti ry'ibyuma rigera ku birenge, kandi yambaye inkweto z'ibyuma, anigirije agacumu mu ijosi rye. Ariko se niki cyabaye? Ku murongo wa 48 kugeza ku wa 50 hakomeza hatubwira yuko uyu Goliyati igihe yajyaga ku rugamba maze agiye guhangana na Dawidi, Dawidi yabanje kwambara intwaro z'abantu yambaye imyenda ya Sawuli ariko iramunanira, maze aravuga ati ndamutera mu izina ry'Uwiteka. Igihe Dawidi yasangaga Goliyati ngo Goliyati yagiye kureba Dawidi aho ari mugufi cyane, akuramo ikigofero cye agenda yirata imbere ye. Ariko ubwo yari avanyemo iyo ntwaro imwe gusa yasakiranye n'ibuye, Dawidi yaramaze kurekura mu muhumetso maze arimukocora mu ruhanga rwe, asigara akoresha intwaro za Goliyati amuca igihanga. Rero iyo dutakaje intwaro imwe gusa tuba twishyize mu kaga ko kurimbuka ndetse no gutsindwa n'imbaraga z'umwanzi. Maze nk'umwanzuro wa byose Paulo agira ku ntwaro ya nyuma umwungu wa 18 aravuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi murangije byose mukomeze rwose kuba maso musabire abera bose. Iyi niyo ntwaro ya nyuma Paulo yasoresheje, aravuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. None se uburyo bwose bwo gusenga no kwinginga ni ubuhe? Hari amasengesho y'uburyo bune. Hari isengesho ryo mu mutima, isengesho umuntu wese akeneye kugira, isengesho dusenga rigiye turi mu mirimo yacu, aho twerekeza imitima yacu ku Mana mu kazi kacu ka buri munsi. Hari isengesho ryo mu rwiherero, aho wese akeneye kwirana n'Imana kugira ngo abashe kuvugana nayo binyuze mu kwiga ijambo ryayo. Nanone hari irindi sengesho ryo mu muryango, aho abagize umuryango bagomba guhurira hamwe, kandi aho ngaho niho hava imico mbonera y'abana no guhabwa uburere bwiza. Hakaba n'isengesho ryo mu ruhame, aho abizera bavuye mu miryango myinshi bahurira hamwe kugira ngo babashe gukora iteraniro ryo kunganirana no guterana ubutwari mu rugero rwa Gikristo. Izo nizo ntwaro nyakuri zibasha kubashisha umukristo gutsinda. Kandi kuva kera kose isengesho ryagiye ribera abakristo ba mbere intwaro ituma babasha kugera ku ntsinzi. Twavuga igihe cy'abagorozi ba Martin Luther, bamaraga amasaha 3 byibuze basenga, kandi ngo mu masengesho mu rwiherero niho bavanaga imbaraga zibashoboza gutsinda abanzi babo ngo biturije bagaturiza mu icyo gihe. Kandi Luther ubwo yaravuze ngo ubwo ingabo z'umwijima zari zibagose, yabwiye abantu ngo nimukangure abantu kurwanisha isengesho no kwizera. Icyo nicyo cyonyine umukristo akwiye gukora. Rero irindi ryo banga rukumbi ritubashira kugera ku ntsinzi. Satani we yiteguye gukoresha ingabo ze zose n'imbaraga ze zose muri urugamba ruheruka. Ariko se kuki adahora n'abamurwanya bashikamye? Kuki twebwe avuga ko turi ingabo za Kristo dusinziriye ntacyo twitayeho? Nshuti muvandimwe, ndakwifuriza kugira ngo ubashe kwambara intwaro zose z'Imana. Ndakwifuriza kugira ngo ubashe gutwara intwaro zose z'Imana, kuko iri ni ryo banga rimwe rukumbi ribasha kugushoboza kugera ku ntsinzi y'iteka ryose. Imana y'amahoro ibane namwe, Imana y'amahoro ibakomereze mu buntu bwayo, kandi ibashoboze kugera ku ntsinzi no gukumira umwanzi Satani mu izina rya Yesu. Ndagira ngo kandi nsoze babwira yuko mushobora no kubona ibindi byigisho kuri Almost Home. Ubasha kujya kuri YouTube channel ya Almost Home, ubasha kubona ibindi byigisho birenze ibi ngibi. Reka dusoze n'isengesho. Ushobora byose, murengeze ubugingo bwacu guhabwa icyubahiro.
turagushimira yuko waduteguriye ibanga ryo kugera ku nsinzi y'ubugingo buhoraho. Udiye kujya mbere dufite ibyiringiro mu Mana, kandi udiye kunesha ibitero byose bya Satani no kumukumira. Mu izina rya Yesu, amena.